Igitondo cyiza abakunzi b'umuryango TV Gendi Joseph akuzwe umuremyi uyu munsi nabatumiriye undi muntu ariko wangoye Apotre uraho cyane muraho uriya twahoranye ikipe yacu bajyaga bayitsinda tukareka impamvu bayitsinda yanyuze niyi bazanye umutozo w'umuzungu natwe turamuzana ngo twongeye kuyihangamura mbese byarangiye muzanye umuzungu nabanaga nabo mari twese twazinze none wazanye karuvati ndareba ese waganira n'umuntu wambaye ikote na karuvati utayishyizeho kujya mu bude urimbo koko kujya mu bude barimo bude n'amasuka mwese ko nujuje n'imyaka 35 ifunze nk'igiceri ubu rero nahise mvuga ni ibintu by'amashati afunze natebeje nako nahirinye n'ama-t-shirt ngomba kubirenga 35 n'imyaka ifatika uzi ko yanditse mu itegeko nshinga yarigiri n'itegeko nshinga utajya ni ibindi naje nakwiteguye nazanye itegeko nshinga aho mubonye hose ariko uba wambaye neza hari alhamdulillah iriya mvugo nanagiraga ngo nce imitekerereze iciriritse yo mu barokore bumva yuko imyizere ntiba mu myenda n'ababurahamu buriya bambaraga kuriya kandi iriya myambaro ubundi nanayikunda cyane ariko nkayikunda washyizeho kiriya kiremba n'urugori rwaro nibwo mbona umeze nk'umwami wo muri Maroc gutya izenguruka uriya rugori rwa hejuru so ndi umuntu uri aho ngaho imitekerereze yanjye kimwe cyo niyiziho I think differently ndi umuntu utekereza critically nkakorera Imana ariko gusenga ntibikuraho ko ngomba gukoresha ubwonko bwanjye n'umugabo Apotre twabatumiriye tugiye kubana nawe mu kiganiro Apotre tunamushimire kuduha umwanya mu iki kiganiro ari yashize iminsi arambwira ati ndiho ndandika igitabo ariko dusanzwe tunamubona atanga ibitekerezo binyuranye ku macano anyuranye ya YouTube so ubwa mbere tubanye hano ku muryango twagiye tumwaka ibitekerezo n'undi kuri gahunda cyangwa na politike ziba zivugwa mu gihugu cyangwa n'ibindi bibazo bihari n'amakuru abazenguruka icyo yatekerezaho twagiye tumwiyambaza tumushimire mw'iyi minsi yarampamagaye arambwira ati ngiye kwandika igitabo ndimo ndandika igitabo kiri mu nzira ndashaka kuba mbwiye abakunzi bacu bamwe mu bikubiyemo ariko cya gitabo urumva bwa mbere warambwiye ngo ugiye kwandika igitabo kuri FPR Apotre hari imbuga udatembera aho kubonye kose ariko se abanyarwanda rinde babwiye ibyo bintu FPR si igisimba kiryana upfa gusa kugenda mu byo wemererwa n'amategeko kuri yo ikindi ukayubaha icyubahiro kiyikwiriye akushizeho n'ibyo rero ariko ntibivuze ngo ntukayivuge oya ntago ariko bimeze nicyo kiganiro tugiye kugendanamo aratubwira igitabo cyitwa ngo iki aratubwira ibigikubiyemo aratubwira message yifuza gutanga hagataho mbere yuko tukinjiramo mu buryo burambuye mbibutsa abakunzi bacu ko Ikaro Plaza niho honyine usanga amakaro meza muri Rwanda aho babazaniye ubu ngubu agezweho ya Sage Ceramics amakaro meza cyane yo kubaka bagira ayo muri douche bagira ayo mu nzu ayo ku nkuta ayo muri piscine amakaro anyuranye y'ubwoko bwose wakenera uyasangayo Ikaro Plaza ikorera Iremera ni inyubako iri Remera unyuze munsi ya gare iruha imbere ya gare munsi ya station ihari station iri imbere ya gare unyuze mu itubona inyubako nziza cyane yitwa Ikaro Plaza Credo Ceramics ikaba ariyo yazabazaniye ayo makaro aho uri hose barayaguha aho uri hose bayakugezaho wahamagara kuri 0788 25 kandi ukuguze uko utanze komanda aho uri mu gihugu cyose bayakugezaho ku giciro cy'Kigali mu gapublicité uraza kumvamo n'ubundi butumwa bw'aba bagabo umuhamagaro wabo ari Ikaro turagaruka mu kanya nyuma y'aka kananga ndetse dukomezanya na Apotre murakoze cyane Sage Ceramics aya makaroni yagezweho ku isoko hagakundirwa gukomera no kurambana umucyo wayo ntuzumva ngo yakobotse cyangwa ngo yamenaguritse icyo nicyo kinyuranyo la différence n'ikimenyimenyi urahabwa garanti kuko yizeweho ubuziranenge hari ayo gusasa hasi ayo komeka ku nkuta ayo mu gikoni no muri douche ayo muri piscine no muri sauna icyo asangiye n'uguha inyubako agaciro kandi ku giciro kitakugoye amakaro ya Sage Ceramics tuyagezweho na Credo Ceramics
Ceramics ikorera i Remera. Tambika mu muhanda uri imbere ya gare munsi ya station, imbere gato urabona etaje Ikaro Plaza. Ngwino wigurire karite nunahaha byinshi kandi turagutwaza. Apotre we ubundi ibwira abantu gatoya, hano tujya ikiganiro cyacu byakozwe n'intumwa, uzakinkoraho one day I know, ariko ubu kitaraza reka mbe nivuze ariko oherereza abantu here mu bwana, tujya tuvuga myaka hagati y'imyaka 10, 10 na 20, 20 na 30, wewe harenga hitana. Bon, Apotre Mutabazi Kabarira bari bashyizeho n'indi zina ngo ni Mauritius, niko manza hari umutaliyani wambatije yabivuze muri Gatolika. Ariko ni Maurice wabishyira mu cyongereza manza ari Mauritius nkuko tuvuga ibirwa bya Maurice. Mutabazi Kabarira Maurice avuka ibyumba hariya mu mujyi rwagati. Nundi ni Karegeya nawe n'uwibyumba naho ngaho rwose, uretse ko wajya hirya hari muri za Giti cyangwa nigeze guhura n'umuntu yari yaje mu kazi ke anzaniye ibintu biterekeranye. Ndamubwira ni twebwe ubundi abavuka hariya kera batwitaga abakiga. Abakiga ntabwo tugira ibintu by'amacabiranye, ijyana ifeza zawe n'ikawa zawe. Mutabazi rero avuka mu muryango w'abana benshi, niko byameraga. Data yari uwo bita umwe mu bakire b'ibyumba, kandi icyo gihe habaga n'abakire. Ari umucuruzi kuko n'umuntu wacuje kuva ku bwa Idi Amin bajya kubizana Uganda, bajya kudutera story y'ukuntu ngo bambutsaga imifuka y'amafaranga gatunari ikiraro kitarajya mu bwo nyine byasaka umuntu yambuka mu gishanga. Urumva ko ari umucuruzi wa kera. Ariko ubwo navutse 86, niyo mpamvu nakubwaga nti nujuje imyaka 35. Museveni afashe Kampala imyaka 35 rero naje gusanga mu itegeko nshinga bavuga ngo wakemerwa no kuba president, birakomeye noneho bivuze ngo nubwo ntazaba we, ariko 35 babyumvikanye kuri umugabo urya ibiryo, niko twabyitaga kera. Rero ndi uwo muntu wuje imyaka 35, bivuze yuko genocide yabaye ifite imyaka 8. Muri 90 ariko buriya twebwe nibwo twabyumvise, nibwo twumvise urusoro cyangwa urusasu. Ndabyibuka bari kunyambika kuko mbo baranyambikaga muri 90, urumva nayo ifite imyaka 4. Twumva amasasu nk'imvura, ariko bari mumaze kunkarabya, none bari mumaze kunkarabya ukuguru kumwe ukundi kuriho ibifuru. Uwambikwaga nagomba kwiyambika noneho. Urusoro rwaravuze ndi kwambara mpenanguka mu mbuga, ndavuga ni ibintu byakomeye. Wahekwaga agiye kwigenza. Tuvayo tuzi Kigali, ariko kuko twaraba kirereka nkoresha iryo jambo, twebwe twagiye Kacyiru dukodesha rwose inzu y'icyo gihe 1,100, numva ko yari amafaranga menshi. Inzu 1,100 Kacyiru yari nini, ko twagiraga abana benshi, twajyaga mu nzu ite nk'ibyumba 7. Turaza turakodesha, muze hajya gucuruza ibirayi Mateus, ubwo mbese yarabaye degrade ku bundi bo bararanguzaga. Noneho ajya gufata umuryango wo gucururiza mu Mateus. Ariko ubwo abandi banyabyumba baza Kinyacyonga, ubwo twajyaga tunahura nabo bafunguza, ukabona umuntu wo muri quartier muraho yafunguza. Ibyo ni ibintu byabayeho. Nigaga hariya imbere ya presidence, iriya ntuziri imbere ya RBA, iriya primaire niho nize mu wa mbere. Nari ngeze mu gihembwe cya 2. Njye nibuka hari akana, wihangane muri kiganiro bitewe n'igitabo nananditse, turakora ijambo amoko, turayakoreshwa yari ari cyo gihe. Arakana kara gatutsi rwose twakundanaga. Ubwo rero mbuza amoko nkavuga ni kara gatutsi, umuntu wese ufite ubwonko ahita anamenya icyo nge nari icyo gihe. Uretse ko uyu munsi umbwiye ko ari icyo ndicyo twakibarangura, uyu munsi ndi umunyarwanda. Ariko icyo gihe rwose utavangiye. None bavuga ngo ni imvange cyangwa agashaka kubizanamo injuga. Oya, utavanze. Icyo gihe nari utavanze na gato. Ariko twakundanaga cyane, turumva turanangana, twagiraga amanota angana 9 n'ibice 30 akenshi niyo twagiraga. Tuba ba mbere turi babiri. Amanota yagize mu mibare niyo nagiraga. Ikibazo yishe mu mibare nicyo nicaga. Twajya mu Kinyarwanda mu mwandiko, bakamushyira ku ruhembe rw'ikibuga, bakanshyira ku rundi, ati basa nka koperana. Ikosa yakoze mu mwandiko niryo nakoraga. Wagira ngo servo zacu zari synchronize.
ntago nzi uko byamugendekeye ariko nuko ubwa byagenze bo ubona cyane numvikanisha abantu uko ibintu byabaye ndi muri Kigali twari dutuye hari aho twitaga ku ishyamba rya gendarmerie ubwo ni kuri polisi nationale uyu munsi uzamukiye Kinamba ukajya Kacira ariko ukaza kugera aho polisi neza ubutaka bwayo bugereye inzu yacu yari ifatanye haryo ureba hasi ureba ku Kinamba ko buriya nge genocide nzi cyane nabonye ni ku kiraro cyo ku Kinamba ni nayo yanteye wenda icyo nakita trauma cyangwa se kurumva ufite imyaka 8 kubona abantu babacurika ku kiraro bohereza babanza umutwe muri kaburimbo hasi niyo mpamvu umuntu yashatse gupfobya genocide mureba ntangano ya aho nago ntumpeho ndadakurwanya ntago ndi buceceke ngo ndekuyirwa uyipfobya cyangwa se uyikinemo dribble ariko umuntu ashaka kwikoramo jonga ukabitayekereza nukabishaka sibyo rero icyo gihe twarahunze duhunze tugera muri Kongo inzira yari ndende twaciye hano kuri Nyabarongo ndabyibuka twabaga mu rugo rwo mu majoro ariho twihishe donc twavuye aho twari turi kubera ko ababombaridaga muri gendarmerie hari igihe nyine washidukaga byenda kwikubita kuri toilette yiwanyu ndabyibuka ko ari bize kohereza igisasu kikubita neza ukumva baregeye nabi ntikikubita neza kikubita muri iryo shyamba ibyatsi biraza bigwa mu rugo byije noneho witwaga Nzamugura ari umukozi wo mu rugo yarare gukaranga amashu yafashe umufuniko gutya ahita azajya mu ikarito ingana nka gutya yicaramo umufunika ushyira ku mutwe neza birarangira tumushatse turamubura turangije njya kunza kugenda mu cyumba nsanga umufuniko hejuru y'ikarito nkuyeho mbonamo umuntu mpfuye kumwanga nave mitishwanyuka dushaka indi karito bingana twajyaga tumutegera amafaranga kandi nk'igihumbi yabaga ari menshi tubabara usubire muri ikarito idashwanyutse bikanga kwivamo yarashwanyutse no kwisubiramo biranga kandi akiyirimo nta nubwo yari yagonfuye ntabwo yari yabyimbye harimo bihwanye so rero twagiye mu rwego rwo mu majoro sinavuga ko ari yitwa nde hakaba hari abantu benshi bari bahahungiye akaba umuntu w'inshuti ye wari wahazanye umukobwa aramubwira ati umfashe ntibamwice iranga muntu barayica ubwo iyo uvuze icyo kintu bitabyumvikana n'ubwoko yari bwo tukabana nawe tubizi ko ari we ariko nyine ubwo tugiye kuva muri Kigali bazana hirigisi y'umutuku ndabyibuka umajoro ajyamo n'abakurere babiri babitaga abakurere icyo gihe babitaga abakurere ajyamo abakurere babiri n'imbunda nawe ajya imbere aranambara furu rwose ashyiraho n'irankaze hano tugeze kuri Nyabarongo tugusangira intera hamwe ifite kupa yayicishaga muri kaburimbo gucya tinukuri ntago musohoka muri Kigali nawe umusirikare uragenda none nkabona umugabo ufite abakureri nta n'imbunda nabonaga uretse ubuhiri nabonaga nkabona n'umuntu ufite kupa ndavuga iyi logique ne nubwo nanyura umwana umusirikare kame major cyagiro yibuka ko byabinakomeye ntago n'importe ki yabaga major ariko mbona ari kuvuga nk'uwigura barareba ibyangombwa bagera kuri muze arabereka bati mukomeze ubwo rero mpamvu naketse ubwoko burimo ntabwo nigeze mubaza ubwoko nkurikije bari twaciyeho kwase sinzirirwa mbukubaza muze najya imbere muze hamwe ngo twari ubuye bwoko ariko nta kimana ishimwe leta yaradukoreye yakuyeho ubwoko hano ukuntu njya nkunda kubwira abantu nkabwira ni umuvumo abanyarwanda bashobora kuba bikoreye n'ijambo bita ubwoko muzakora ibindi byose ariko muve kuri ariya moko yadukorera ibibi cyane kuko andi moko usanga muri Kenya moko 5 ya mbere agize 65% y'abaturage bafite amoko 20 noneho hano ugasanga mu bwoko bumwe bwagiraga 5 umuntu wabizanye social imbecilité totale biriya bintu byari ubucucu kubigira inyuma no kubyubakira politike so nk'urugero muri Kenya ubwoko bwa mbere amoko 5 ya namoko 20 kamoko 5 ya mbere kubo banubakira politike zabo ku moko buriya ariko amoko 5 ya mbere afite 35 ntago ari nko mu Rwanda uvuga ngo ubwoko bumwe bufite 85 bumwe ngo ubundi bufite 14 ubundi bufite 1% deja c'est futi nubwo nari nyiri muto ariko bira bintu ikintu cya mbere nshimiye leta kuba yarabikuye usanga abakikuyu abaruwo abakikuyu nibo ba mbere bafite 17% bano bahuru Kenyatta Jomo Kenyatta ubwoko bwa kabiri ni ubwoko bita abaluya bwa Raila Odinga urabona kane we bakunda kuba begeranye ni 14%. Ubwoko bwa gatatu naba Kalenjin bari William Ruto. Ubwoko bwa kane naba Luo. Ubwoko bwa gatano naba Kamba. Nagiye kubwiriza yo twaravuga ngo Imana igumugisha twaravuga ngo Mungu ngai akwathime. So urumva rero Yesu atayiwe ubwo ni Yesu ashimwe. So urumva banavuga indimi zitandukanye to reka mbe kuri cyo ngicyo ariko ibyamoko yo mu Rwanda
abazungu badukoreye ibara gusa majoro neza mbona atangiye gusobanura uburyo uwo mukobwa adafite irangamuntu ararenginga arasobanura ahubwo akamubwira ati umugambanyi none bazi ijambo ryo gambana akababwa aba 100,000 biranga baramusigarana wa mukobwa aramusigarana ntabwo basigaranye umukobwa gusa n'umuzehe baramusigaranye ariko n'abagabo basigaranye muri case zimwe ku uyu munsi mukecuru wanjye n'umuzehe arahari umukobwa bamusigaranye bamwicaza hariya tubireba majoro nawe abireba n'abakurere arangije baramubwira ngo we majoro jyana nabo ubasohore muri Kigali ugaruke urinde Kigali turabizi we ntaho wacikira batariko n'abagabo mugomba kuba muri Kigali mukayirinda hari umusaza wari warapfuye amaso we bacishije kupa imbere kugira ngo babimakinge sure katari byo ari kwigirisha babona koko yarapfuye baramureka muzehe batisubira muri Kigali jya kuyirinda ubwo nawe araza akagirwa nyina kwepa kata nyuma y'imisi 3 baduhingutse ati twiruke niyo mpamvu y'umuntu arimo akirenza genocide narebesheje amaso nubwo ntabaye mu ba victime numva ibintu ari gukora atari ibintu biryoshye naho hano ya nubwo dufite liberté d'expression n'ibindi mbabarira rwose uzayijyane mu bindi mu bya football nibi ariko nugera kuri iki kintu ucyubahe rwose so twarakomeje tugera Gitarama hari ntago ndi kubyuka ku myaka 8 ntago bibyuka neza gusa icyo nibukana aho twaciye nane bita ku Mukamira uretse kandi nacaga iyo namaraga kuhava amakuru yarambwiraga ngo byaje kurangira havuyemo 3 sinzi impamvu Mukamira twaragiye turahaba tuhavuye twerekera Kongo nyuma barambwira ati nta misi yaciyemo benshi ntago baharenze tugeze Kongo tujyana biti Kibumba benshi ntibaharenze turumva abantu bavuga ati wenda n'urugero mu ntambara bari intambara hari igihe hazakagwa ibisasu n'ibindi byose bitandukanye ikindi nta nubwo amakuru yaho mbanya afite cyane ko n'ikitabo ntabwo nakoze research kubyo mu Rwanda kubera ko bare coverinze neza bari senerije cyase bari babishinzwe bakoze narrative barayihuza neza amateka ya genocide yo mu Rwanda barayikora so iki gitabo rero nakoze kitwa The Abortion of Tutsi Genocide Second Wave bivuze ngo noneho nge nivugiye ahubwo ibintu byabere mashyamba ya Kongo abantu nje mbona nta kusanya makuru rya muri Kongo ryabaye ntago ibintu byo muri Kongo bisa naho wagira ngo ni ibintu bitabaye ihagarikwa rya genocide kuko abantu benshi nta nubwo bari bahari abantu benshi bavuga 94 ni ihagarikwa rya genocide yari igice cya kabiri cyayo cyari cyatutumbye cyenda kuba abortion nko kukuramo inda so nubango na avortement ya genocide no gutesha voilà twaragiye rero gukumira ntabwo gukumira ko mutera sinzi no gutesha kuko gukumira no guhagarika bikiri gututuma mu ngenga bitekerezo ariko uhagarika abantu bamaze kwegura ibikoresho ahangaha ni indi terima hari wakoresha niba umuntu akoresheje abortion so noneho dukomeje Kongo tujye Kibumba ariko ni umuntu ushaka kumenya Mutabazi ari yenda azavugwa birambuye nyuma nagezeyo ndasimbuka nubwo nandi mu wa mbere mu mugembwe cya kabiri ntanjya mu wa kabiri mu gembwe cya gatatu nsimbuka umwaka muri Kongo ko nabagwa mbere urumva nyine ntanjya kwa 10 na kangahe nagarutse ndi mu wa 4 9 6 ariko twagarutse bigenze gute bamaze y'imyaka 2 twagarutse bari kuduhiga ngo turabatutse niyo mpamvu haramoko nyanga donc ibintu ufite inda nini wese yihishaga nyuma y'ubwo bwoko atinda kugira nabi so muri Kongo rero batutekerejeho nabi bajyaga baza no kutwica baje kabiri mbabona ko naryamaga hafi y'ihema noneho baza bagakandagira mu tuntu tw'utugravie twabaga twashyize hanze hazamurema nkabona ibirenge byabo bari nka 4 noneho bumva baraganiriye baragiye nyuma tuza kumva bari wari umwe muri bavuga ati twagiye kubarangiza ati dusanga nta mafaranga yaraye mu nzu kubera ko muze yari umuvunjaye ati rero nta mpamvu nubwo ari abatutsi twagomba kubarangiza harimo n'amafaranga twayajyana muze hacaho nkugiye kurangura amadolari agenda agiye yigira akabare natwe ariko tubwira hagiye natwe uko dusigaye aho bati buriya yasigiye umudamu kuko baravuga ati musaza n'umututsi ariko buriya umudamu we n'umutu ariko buriya niwe yasigiye amafaranga kandi kuva yaranagiye buriya aratugambana bo
ugushaka impamvu nyine urumva barahimba reka byite gutyo hatajya n'ubyumva akavuga ngo nshatse kuvuga ko mvanze si nkunda kujya muri iyo mikino yo gushaka kwita ubwoko runaka kubera inyungu wakuramo n'utundi tuntu mba mbona ari ibintu bidakwiye. Ikindi aho mvuka kuko nkunda abana aho mvuka ntabwo izo ngeso tuzigira zo gushaka kubaho ku tuntu tw'uducabiranye. Noneho natwe tuba turamukurikiye tugenda twambaye nta bikapu tugenda nk'abagiye ku isoko natwe nimba twaciye Bunagana gusa icyo nzi nuko twahingutse Kabare donc kuva Kibumba ugahita uhinguka Kabare udaciye mu Rwanda so ubwo twatahutse tuva twamaze nk'amezi 3 duca hariya Gatuna ariko nibuka mu nkambi nubwo nafite imyaka 8 batubwiraga ko hari imashini isaba isi cy'abahutu ku Gisenyi shaka kubanye ntarayibonye wenda bakoze research barayibonye ariko icyo gihuha cyari gifite imbaraga wumve ngo cyari gifite imbaraga zirenze ko bitekereza. Donc ni nkaho twari turi muri Kongo babwo nyine nagarutse mu Rwanda niga mu wa 4 ndazamuka niga kuri Tom Imano basenye mbaye Tom Imanja Kiste mbaye engineer en construction nyuma njya gukora licence ya théologie nyuma njya gukora maîtrise ya théologie mutabaza bongo nyuma ntangira kwandika ibitabo construction sa n'umuntu uyisohotsemo muri ubwo buryo uretse ko nta nisubiramo kubera ko naje gusanga afite izindi impano zitarukubaka mfite umunwa buriya iyo bigeze ku munwa ndabyuba so nkacungana nawe kugira ngo udakora amarorerwa gusa ariko havuga ni kubyubaka ndi mu bimbere ari iki gitabo kucyandika naricaye ndeba accusation bakunda kuzana kuri FPR na His Excellency Paul Kagame wari wabona ukuntu bakizinga umuntu ukagera ku mumujinya nakuriye kandi si wowe wenda mu bavuga yarayoboye nturimo muba wenda muri accusation bari kuvuga ni ifoto iri ku gitabo ni ifoto y'inkambi ya Kibumba nabagamo abatazi inkambi nyana no rwayokorera yari umuntu atanye kuzana ibituntu twingenga bitekerezo na genocide denial and genocide revisionism abantu bashaka kunsubiza muri korera ngewe kunubu n'abantu baba ntago tinya gupfa ntinyirikize ko napfuye nkagaruka nari nyirwaye na musaza wa mama yirwaye witwaga Yohani warurangije Butare ataranaryaho n'umushara wa mbere twaryama kuri matori imwe tukanywa umutumwe mwani magambo baravuze ati nyine mugende mwanduzanya hagati yanyu korera yaranduraga yapfuye nko masaha 9 iyo wapfaga barakujyanaga bakagushyira bakakupanga master ku muhanda niyo style yari hari gushyingura duko twageze mu nkambi gushyingura byaje nyuma babapanga nka master ukuze njya mbona master ya store rwa Tibyumba uruganda rw'icyayi master ku buryo Yohani tumushyiraho twarisimbukuje kugira tumugereke ku stage hakaza kuza amamodoka ku bandi kugira ngo abafata bajyane muri force commune ariyo iriya mapping report ya Denis Mukwege uwo mubare wabo bantu bakorera yabashyize mu bishwa na FPR nimba FPR yateraga urushinge rimo korera byo ntabyo nzi ariko abantu bagiye bareka kuba manipire kwa ku muhanda bamwapfushaga umuntu mu ikambi tukamujyana ukamurambika ku muhanda ukagaruka umva se Yohana twamurambitse yambaye amatraining y'umuhondo ndayibuka sinyanyibagirwa ndi kugaruka metero 50 mura n'umuntu yambaye iyo training nubwo wamushyiragaho yambaye hari n'abashyiraga karingite uwa mbere azaga gatwara karingite uwa kabiri agatwara jacket yasigaraga hari tumburari ndakubwira ngo wari ufite jacket ya Yohana yanciyeho ntaranagera mu rugo ayambaye undi ndavuga nanjye ngwaye korera ubwo biravuze ngo nanjye baranjyana ejo buri munsi twapfushaga 2000 ni raporo ihari World Relief kuri YouTube iranahari bakoze interview bavuga ati hano korera imeze nabi mu nkambi hari gupfa 2,000 par jour ibyo 2,000 par jour hari commentaire nabonye za page 29 leta y'u Rwanda yakoze kuri mapping report ahubwo ikintu kiri credible mu byo nabonye niyo raporo ya commentaire ya guverinoma y'u Rwanda kurenza abitangwa ngo bari mu ntuza muri c'est charlatanisme wagira ngo bakoraga ibintu batumva neza batumva contexte historique donc je sais pas abadukurikira mbibutse ko mapping report ni
raporo yakozwe n'abahanga ba Loni bemeza ko hari ibyaha byakozwe n'ingabo z'u Rwanda muri Kongo. Swate ntago ari abahanga, Swate bari bafite ne expert niko nabitekereza kuko bari bafite bias nk'abantu baje bafite ikintu bashaka. Buriya nk'umuntu ufite impano y'umuntu mvugiye ngo tugiye vuga kuri sije ari kubyerekeza hano ndabifite ubushobozi. So nabo rero bashaka ko bari baje Swate bahawe briefing mu byerekeza aha bamati bigu tujye tubibakubitisha nka fimbo tuzajya tuba k'igikoni kirekire tuzajya tubakubitisha igihe tubishatse. Ariko nabo barabizi neza yuko FPR is not guilty of anything. Raporo irahari, ibisobanuro byayo birahari, nabo ba Denis. Nubwo igitabo cyanjye kitari kuri raporo gusa, cyawe kivuga iki none? Igitabo cyanjye kirabanza kikavuga nk'umuntu wari uhibereye. Raporo nta donc FPR ntacyo nge nkunda kwita FPR nubwo harimo RPF, RDF and everything, ariko reka nkomeze nyite FPR abantu banyumva babyumve neza. Kuko niyo yahagaritse genocide. Niyo baba baravanze nga bikitwa RPF naho ikitwa RDF, ariko in the end ideology yo guhagarika genocide ni ya RPF. Niyo mpamvu nkomeza gukoresha ijambo RPF cyangwa se FPR. FPR iri innocent kuri accusation zose bayikorera. None hariko yo kubera ko ifite iri busy yubaka igihugu, iri busy ikora biriya na biriya, ntiyanahora isubiza utuntu twose. Abantu bagenda bakiharira media international bakayigira criminel mu buryo bwa opinion public. Igitabo cyanjye rero cyo kigamije the abortion of Tutsi genocide second wave. No kuvuga nge nk'umuntu wari uhibereye. Hari n'umushito wanjye witwa Charles, we yarari mu nkambi y'Umugunga. Uretse ko ntabwo nyite nkambi y'Umugunga, ni Balaxi Mugunga cyari kigo cya gisirikare. Ntari kaje muvuga ngo hari nkambi Mugunga. Umuntu bivuga gutyo mpita mbona katahaza. Charles yendi kumuha interview ariko tubigakora twiganirira nkambwira mbwira ubuzima bw'Imugunga 1 to Z. Charles bakora iki? Charles ubu numwogoshe. Arogoshe. Numwogoshe gusa. Niwe muntu challenging dukunda gukora debate cyane. Ni umushuti kwa nawe atuye ari ibyumba. Arambwira ati ngewe nushaka ibintu by'Imugunga ujye ubimbaza mudacumura yaratuye nko kwihema rya kabiri turutse kuri ngewe. Icyo gihe nafite imyaka 8, Charles yari afite 16. Yes. Wenda kase no hita nataka igitabo hagati ya Kibumba na Mugunga harimo intera ndende. Ntago mbizi ko mfite imyaka 8, ariko ushobora kuba kujya Mugunga wararengaga Goma kandi Kibumba twajyaga tuzerera nk'abana b'imyaka 8 twagera ku mupaka. Twacaga abantu bitango ni Ruhunde n'iki iyo twajyaga kuzerera cyangwa dufite icugutu ryacu. Twafataga icugutu tukaruhukira ku mupaka neza kuri Petite Barrière. So nubanga Kibumba yo yegereye cyane umupaka. Ariko Mugunga urakomeza ukanarenga za Goma. Bo noneho wenda amakuru ya Mutabazi wari we harandi yanagiye mbivuga reka nse nuhina uko ari byo byerekeza mu gitabo. Ngiye Kongo ndwayeho korera ngize amahirwe ndayikira. Musaza wa mama we iramutwaye abo bantu nibo igikamyo cyazaga kikajyana muri Force Commune. Ikibazo muri raporo bavuga bakavuga ngo ama Force Commune twasanzemo abantu hariya muri Kongo hari imitwe irenga 17. Yose yari ifite ukuntu iriyo n'impamvu iriyo. Nubwo nashaka gusobanura impamvu ziri militaire, ariko ikintu abantu bagomba kureba no kumenya ubundi ko ba Denis Mukwege bashaka kwita genocide, abantu bakazamura teori ya double genocide. Iyo umuntu avuze ijambo double genocide kamureba nkashaka nese ni fanatisme ibintu ari kuvuga bitekerejeho wari kumva se azi genocide cyari cyo azi kugira ngo genocide ibe approuve icyo donc hagomba kuba harimo etape 10 cyangwa se 9 byibuza. Hari genge sinkunda umuntu uvuga ibintu yaranje gufata uruhande runaka. Gikuye nshaka kuvuga ibintu nshaka ngo reka none mbe imperible mvuga ibintu nkanalize nakoze. Swate nimba niza analize zibangamye nceceke, ariko nimba mfite icyo ngiye kuvuga kigomba kuba ari ikintu cy'ukuri gishingiye kuri facts zigaragara ziriho. Noneho ariko nanone ku rundi ruhande CFPR igiye kwisobanura ntiyari mu nkambi. Iriya nkambi yari y'abahutu. Icyo iyo cyanditse gutyo muri raporo simbihakana. Nubwo natwe batwirutseho byari impamvu y'urufaranga. Ariko abantu bagomba kwitonda mu bintu bavansa cyane bakareka guconfusinga icyo twita dommage collateral. Collateral damage.
kuko muri iki gitabo ukuntu nashatse kubisobanuza urugero rwa Amerika na Osama bin Laden, icyo mu bucamanza dukunda kwita jurisprudence. Nuwango nukugaragaza kesi yindi ijya gusa niyo kugira ngo udefend yawe. Nuwango Amerika niba ndakubaza ikibazo kimwe bihangana nsubiza n'ubwo umunyamakuru. Genocide na terrorism cyaha gikomeye mu buryo bwa crime international ari iki? Niwe waje hano ariko. Wanze kugisubiza abanyamakuru muri abana beza cyane. Ndakigusubiriza ntacyo abanyamakuru se basubiza. Cyaba batazaguhamagara bazahamagara mutabazi. Ntacyo. Ngendere bikwitaba. Genocide ni icyaha kiruta uburemere terrorism. Reka none mfate genocide nse no yidefinisa ariko nkoreshe nyidefinisiriza muri terrorism. Genocide ni extreme terrorism. Ni terrorism yo kuri dogre. Iramutse terrorism igira dogre. Wenda tuvuge ko iya Osama bin Laden na Al-Qaeda byari kuri dogre ya gatatu. Ubwo turi kubara kuri levels zigera ku 10. Ibya Osama bin Laden nimba biri muri gatatu cyangwa gatanu cyangwa niyo bya 8 genocide yabiri mu 10. Donc ni maximiza icyo twakita terrorism. Nicyo cyaha kibi kiba mu nyoko muntu nta n'ikindi kigikurikira. Therefore nimba Amerika umuntu aza kamanura Twin Tower 11 September 2001 itariki 11 zo kwa 9 akamanura etage ebyiri hakabaho nyine iri victim hagaca ibihumbi bingahe bitatu. Amerika igashamika misile zayo ikavuga ati n'igihugu cya Afghanistan bishemo n'imisozi ya Toraboro nibitambika turanatamika misile nucleaire noneho dukora ibya Hiroshima na Nagasaki. Hari ikintu cyakubwira Human Rights Watch na Amnesty International ziriya zigezwe zituduhiraho abazungusha bare bigo batuduhiraho ko batigeze dukorera mapping report ya victime collateral muri Afghanistan ntazo ubimbwe nabana nubwo ntari umusirikare we wibeshya rubanda rwose. None se bafite ukuntu misile zabo zari zifite telegidage ku buryo zigenda zigashaka Abu Musab Al-Zarqawi wingo nato oya iteka iyo habayeho gukoresha force cyangwa se igihugu kikarekura troops zikajya kurwana dommage collateral kiretse bagiye mu mbuga tambarare bagatumanaho batuduhurire muri iyi mbuga bakajya muri stade kandi ibyo ngibyo wenda muri Afghanistan byarashoboka kubera iyo misozi bafite idatuwe wenda se bakayibombarda ariko byanga bikunda nibashaka 10 cyangwa 5 ntawo batubwira. Ikindi birabujijwe muri terrorism no muri genocide kugaragaza dommage collateral akaba ibyo ugaragaza ushaka kubiha imbaraga kuko ibyo byitwa genocide denial. Urashaka kugira ngo genocide cya terrorism cyangwa se bapfuye 11 September batahabwa agaciro. Uzi ijambo numvishe ijambo amajambo y'abaperezida bose ndayumva kwisi bo abazwe Vladimir Putin ijambo ryose ngomba kuryuma nka gatanu. Bano ba Amerika ni nkihame w'u Rwanda ni nkihame bon mfite passion yo kwanaliza politique sinzi impamvu ndabikunda wenda abandi bajya ku muziki ariko iyo niyo ndi gukora sport ndi kugira gute tekiremo ijambo ry'umu president donc ibintu nk'ibyo ngibyo. Noneho Ban Ki-moon United Nations Secretary nashaka kumva ijambo yavuze barashe Osama bin Laden twafashe Rusesabagina kandi nawe arashinjwa terrorism donc ni murumuna cyangwa se ni impanga uretse kwenda tutamwita mukuru ariko wasanga ari nawe mukuru wa Osama bin Laden. Donc icyo byo bashinjwa ni bimwe. Hari ijambo Boutros Ghali yavuze naryanditseho hano. Boutros Ghali niwe wari uyoboye UN mu gihe cy'94 yaravuze ngo a genocide in Africa has not received the same attention than the genocide in Europe or genocide in Turkey or genocide in other part of the world. There is still this kind of basic discrimination against the African people and the African problems. Nuwango mu Rwanda abantu genocide tutumba babizi batabanyafrika niko bahoze bahora basotinga utibazo byabo barwana. So bari ikintu donc iki Boutros Ghali yabyise basic discrimination. Nuwango umuntu wapfenya bimata ntagafite valeur nk'iyi umuntu waguye 11 September. Oya ni ntagari bimwe
kubera yuko nufata Rusesabagina undi agafata Osama bin Laden baraza kuvuga ko Rusesabagina ari humanitarian uretse ko mpita nibaza nimba n'iriya miryango yabo ya Human Rights Watch nimba yitwa humanitarian wasanga nayikora nk'ibyo Rusesabagina yakoraga. I don't know what they are trying to talk about. Okay, aho ngaho ntabwo nshaka kwinjira kanigarukiye kuri sujet twari turiho. Amerika iyo wisha abantu 3,000 ukajya mu misozi ya Afghanistan uri gutegura kuzagaruka gukora ibindi bitero Abu Musab al-Zarqawi Osama bin Laden n'abandi bari ku rutonde. Amerika ijya kugushakisha rero hindu mpaka imenye neza yuko umuntu wese wari Qaida wanyuma imurangijeyo. None se uko si ku Rwanda narwo rwemerewe kwambuka umupaka rukajya muri Kongo biri kuvuga ngo bari gusanga Rusesabagina Chicago gusa buriya u Rwanda iyo riza kugira akabaraga nka Amerika nuko umusanga Chicago cyangwa Chicago ikamuduha u Rwanda rwari kurasa Amerika ariko kuko nyine buri wese agira imbaraga oya ntago na Amerika yarashe Afghanistan uzabibare neza siko babibara yabwiye Afghanistan mutubererekere twikubitire duduye nkuko n'u Rwanda ntago rwarashe Kongo ahubwo rwaravuze ngo Barracks iri Mugunga iri gutegurirwamo genocide. Ndashaka kuvuga abantu kuri Mugunga ndashaka kwatinda ariko ndashaka kwereka yuko ikindi abantu badasoma neza nge nakurikiye amaraporo atandukanye. FPR yakurikije à la lettre protocole international zo kugira ngo usore ingabo mu gihugu zijye gutera mu kindi gihugu yakurikije à la lettre. Wumve ngo yakurikije à la lettre. Ikintu cyambere bagomba kwibaza FPR yari ifite imbaraga zo gukurikira fare n'abagenocideri bitwa intera hamwe kubakurikira muri Kongo yari bifite imbaraga bari hafi ntabwo byagomberaga imodoka n'indege n'ibiki urumva. Kandi ikindi fare yari yagize ikibazo cya munition cy'amasaza donc umaga make ntabwo bafite imbaraga zo gucana umuriro. Hari umuntu wambwiye ati ubundi igihugu gutera igihugu kwa ngo uzagifata bisaba kuba ukirusha imbaraga zo gucana umuriro. Bivuze ngo nimba warasa amasaha 5 gakama nkaba narasa ukwezi kose ntarakama niyo waba umutekinisiye gute ndagukubita rwose. Uwo muntu yabimbwira arambwira ati twafashe ati nafashe Kampala 2 ati mfata na Kigali ariko Kigali byadufasha amezi 3 ati Kampala bwa 2 twafashe amasaha 15 twari tuyifite unyentoki ati ubwo rero atujye witonda ati muri 90 ati twari twateye tudafite power niko yabyitaga imbaraga zo gucana umuriro twari dufite ntago wari gucana uhagije wari w'amashara ati ariko none twagarutse dufite fire power iruti yabari mu gihugu. So ni statement ye twaraganiraga bisanzwe ariko nshatse no kuvuga ngo ibi nabyo bifite impamvu mbivuze. Atagira ubangu ndashaka kwinjirira abasirikare wenda nabo baye cyane sinya ninjira muri information militaire cyane ariko ngiye nk'umu philosophe on doute de tout kandi dukroza tous les angles dugerageza gutekereza muri angles zose zishoboka. Hari nk'ibintu nuko nakunda kuvuga amazina cyane witwa Karasira yigeze kwanda umuntu abigutamitse yaguye mu kiye ashaka ko avance de ngo FPN yashukuje imyobo muri Kigali. No quand même c'est comme insulter mon intelligence. Uyu munsi wambwira ngo umuntu yahaguruka muri Belgique arwanya u Rwanda cyangwa se aho ngaho waruvuze ngo muri Amerika akaza gucukuza imyobo 12 Kigali. Igihugu cyose ni igihugu. None hari icyo bitaga ngo nimba ari Sûreté Nationale nimba ari Conseil de Sûreté Nationale yayo Rwanda n'abagosora wayica he ukaza muri Kigali ugacukuza imyobo 10. Donc hari igihe umuntu avuga ibintu gusa wenda nk'abano cyane cyane nk'urubyiruko abantu bangana nanjye ko badakurikira ibintu badanashaka gutekereza byigiyeyo akamukubitira mu gafuka agahita mwihutisha agahita mwumvisha ko ibyo bintu bishoboka agahita afata ngo discours ya Tito ngo ntureba ko yavuze gutya ngo urumva ko rero abanyarwanda mureke gukora utuntu twose mwiboneye kuri genocide as if nka bino bana bo hanze bitanga no gutwika ugashaka no gutwikira kuri genocide please none ukazana argument itari fond itanashoboka. Bo hariya twari turi Kibumba twajyaga dushaka gutaha washaka gutaha bakabanza hajyaga haza n'imodoka igaca mu nkambi ivuga ngo mutahe mu Rwanda n'amahoro yamara gucamo kazenguruka yamara gucamo agahita hacamo abandi bantu ntanaza bari buze ndasobanura karabake bagacamo bavuga ati hari imashini cy'abahutu Gisenyi. Noneho warenga kuri ibyo bintu wavuga yuko bitakuzitiye kuza bagaca uruhinga nyuma bakakubikamo ubwo bati
nushaka kugenda tuzakwisha utaragenda. So mani magambo twari turariya nk'aba prisonnier twari nk'ingwate. Niyo mpamvu nkunda kuvuga ngo ngewe ni nkaho natorotse mu nkambi. I escaped the camp of Kibumba. Mwese ize ngo turi kwerekera Kabare, nuvuga ngo twari dufite igihe kivuga ngo ari mashini radusya Gisenyi, ntago twerekerayo, niho hari hafi, ariko nitwerekera kandi ku rundi ruhande ntago turi weshwa kujya Mugunga, kuko none ni muri barracks nimba abantu badushinja ubututsi none nukuri gata, kuko Mugunga ho yari ka militaire yuzuye, banafataga ibyizo kuko ati uyu muntu akora FPR twamufashe, bakamukatisha ntumbaza ibyo bamukoreraga. Ayo ni amakuru nahawe na Charles. Ayo ati washobora gushaka umuntu wambaye civil ukabona abadamu bonyine. Ati abantu bahoraga n'abitwa abasivile bahoraga bambaye full combat kuva hasi kugera hejuru. Nawe ukibaza uyu muryango mpuzamahanga HCR kubona abantu bambaye full combat mu nkambi. Akambwira ati kandi buri wese mwihema imbunda yakoreshaga niyo yabaga yiseguye. Beze buri wese yajyanye icyo yakoreshaga. Wenda agabata amasasu ni make ariko ngewe igikoresho ndi nacyo mwihema. Sindi imbokoboko. Noneho ikindi abantu batajya bamenya, urumva yuko hazaga amakuru ngo ni abantu bataye n'amahoro kuva ku 94 kugera 96 ni gihe kinini igihugu cyari gitangiye kugenda rwose cyubaka n'inzego n'ibindi byose. Kandi ikindi wenda n'uwavuga ngo mu gihe inkotanyi zari zimo zagarika genocide zashaka kwibeshyaho 96 ntago cyari gihe cyo kwibeshyaho, hakusanywaga amakuru mu buryo runaka. Biratandukanye n'ukuntu bavuga ngo 94 mu kwa 10 aho ngaho hari hakiri ukuntu hagoye. Kandi ibyo si ibintu ugomba kujudging umuntu. Hari igihe umuntu yanariza ibintu ngahita mbona yuko afite mo bias, aba afite uruhande deja ariho, ariko nge nk'umuntu wanariza ibintu nafashe côté neutre, nta kintu FPR kugeza 96 mbona navuga ngo ndakikujudging. Then noneho hari Mugunga icyo nise barracks. Charles yarambwiye ngo umuntu wese w'umusore yaritozaga, musubirishamo ndabaza ni se ni umuntu wese nawe waritoje. Arambwira ngo njye nari imyaka 16 ni nkaho nari nkira akagirigiri, ati no gukura ntago nanakuze neza, twirwaga twikinira ku ngufu, atubwo natwe twaba turi ku myitozo yacu y'imigeri n'ingumi. Atariko ni se babishyizeho ku mbaraga. Arambwira ngo ati gusa bari barakoze ku buryo utagiye kwitoza usigara bari swat uva mu nkambi kabyite barracks, swat uva mu barracks ya Mugunga cyangwa se witoza nimbura umusore. Ikindi ugomba kumenya, abayobozi bose bayoboraga mu Rwanda bari Mugunga. Ariko nanjye nabibazaga Kibumba bari kubakonseye n'abari bagiye. Okay, simze ko n'abantu bari abayobozi bashobora kuba baragiye ahandi cyangwa za Kibumba, ariko abari bafite utwanya dufatika bari barajyanye nyine n'igisirikare bagenda barinzwe. Cyane ransekeje ati twari Gisenyi, ati turimo nyine muri convoy irimo igenda. Ati no mbona umuntu imbere yanjye muri metero 5 ari kuva ati muri kombarade Rwanda ivugira i Kigali. Tazi mutipe arayifite mobile ari kuvuga nyine kemeta, ariko nyine ntuza nkuko nyine yajya gukora kuri tele, ariko nyine bari kuvuga uburyo iri gukorera i Kigali neza katikati mu murwa wa Kigali. Anyway, arambwira ati nuko bari barabikoze ku buryo umusore wese atozwa cyangwa se yiyumvamo obligation responsibility zo kujya gutozwa. Kandi ibi mu gitabo ngenda ngaragaza n'ubusobanuro psychological, ko nge nkunda gukora tide iri psychologique cyane. Donc ni iki gitera psychologie y'umuntu kureyagisa gutya face. Impamvu rero cyitabo nakise The Abortion of Tutsi Genocide Second Wave. Ahantu umuntu ashaka kwibaza se iyo second wave genocide, Tutsi genocide second wave yabayeho, hari etape 10 genocide ibarwamo. Iya nyuma ni genocide denial, ariko ya 9 niyo yo kuyexecuta, kuyishyira mu bikorwa, kwica abantu. Izindi 8 ntaho zihuriye no kwica abantu, nukubangisha abantu, nukubagira utunyamaswa, nukubafata nkaho hari kugaragaza ko batari abantu buzuye. Noneho igihe cyo kuzajya kubica, donc etape ya 9 nuko no gukora mariste no gukora preparatoire. So rero Umugunga yageze kuri etape ya 8. Donc inkotanyi zaje igeze kuri etape ya 8 isigaje kujya kuri ya 9 ya execution.
ibyo ni ibintu mfitiye amadocumentary nshobora kugenda nkora none unge nk'umwanaliste nkagenda ngaragaza analize yanjye icya mbere nuko leta ikintu cya mbere twemeranye yuko leta hano icyo ntabwo yakimakanya hari ibintu bibiri nshaka kuvuga kimwe nubona bazakimamagara uzakidiriting ariko ndakivuga nawe ukijudging ikintu cya mbere leta yakoze genocide leta nka leta igisirikare cyakoze genocide nk'igisirikare tuve kuri iyo point leta nka leta kubera iki none se ubu ni gute igice cy'abaturage cyitwa interahamwe n'abandi bari muri bifata batanarenze ibihumbi 10 mu gihugu cyangwa ibihumbi 20 bafite imihoro n'ubuhiri badafite machine gun na SMG bakica miliyoni ureba uri leta yahehe ni ukuvuga ngo wewe leta mwabivuganye urababwira uti mugende mu birangize natwe tugiye guhangana n'abari muri Senate tutrefaso n'ikingene cyo mbona okay hari ikindi kintu nshaka kuvuga bagenzi mugerageze mwihangane mu nyumve neza hari igihe umuntu avuga ikintu nk'iki ngo no muhutu uri kurisha abandi bagiye bene wabo ikintu cya mbere ndakubwira ngo ngende umunyarwanda ibintu by'ubwoko n'umwanda ntajya nemeranya nawo ariko uko biri mu mateka yacu reka tubane n'uwo mwanda kuko arabawuzize bitwa batutsi hari icyo nita responsabilité de Hutu uko kuntu nkisi cyangwa se kugira ngo wenda batumva nabi reka nyite responsabilité de la majorité abitwaga majorité icyo gihe ndakubaza ikibazo nubwo nzi kutari bunsubiza ndakigusubiriza ndabiza abanyamakuru rwose pe gusubiza ni ibintu bitari byanyu cyane cyane misije nk'igoye wowe ukungana uko nkureba nanjye cyangwa se kuri imyaka 55 ibiro cyangwa imyaka n'indeshyo nayo tuyishyiremo kuko nayo irakonda kuko ubaye nka babandi ba Paul bepfiriya nubwo wabukuza ariko burya indeshyo yawe hari igihe ukavaringa ku bintu bimwe na bimwe uhagaze impande y'abana y'imyaka 5 bagatangira gutongana ureba umwe ati ndagukubita ureba undi ati kandi anakwica ureba bakarwana bakageraho umwe yicundi wafungwa cyangwa wahanwa cyane wahanwa uko ubyumva mu nyurabwenge ubwo bivuze rero urangije gusobanura icyo bita responsabilité de la majorité cyangwa se responsabilité de Hutu simvuze ngo haro bazafungira icyo ariko nibabanze banemere accountability kwemera ngo icyo kintu twakirangayeho urumva yuko mwari mufite 85 kwijana y'abaturage donc twagombaga reka nkishyiremo ijambo nanjye nubwo nafite imyaka 8 twagombaga guhaguruka nka 85 kwijana ubwo ni miliyoni 6 icyo gihe wenda cyangwa se 5 ko u Rwanda bavuga ko rwafite miliyoni 6 icyo gihe tubyite ko 85 kwijana byari miliyoni 5 nuwo ngo miliyoni 5 zagombaga guhagurukana intera hamwe zigahagurukana na FAR hari wahita babo ntago bishoboka muri Egypt se byagenze gute icyo bita désobéissance civile nongo hari ahantu niho twari twemerewe gukora icyo bita désobéissance civile abaturage kurwana na leta nkuko abana b'inyange babikoze voilà abatutsi so rero nuwanga abahutu cyagiye bagombaga kubikora noneho à l'échelle nationale ntabyo twakoze iyo niyo guilty ndi kuvuga abantu banyumve neza kuko sinjye batumye ngo mugire ubwoko bwitwa ko ufite 85 namwe mu byemere kuko ni ikinyoma nese umugabo umwe yabarabyaraga ndatabyarega ubwoko nabana bavuka ku mugabo umwe neze umugabo umwe wabyaye yuzuza igihugu abandi batabyara so mani magambo bafashe classe sociale nuko baza kwanga muri Kigali abadafite imodoka biswe abahwitsi abafite imodoka bise abasongi ejo abahwitsi bakica abasongi kubera icyo bafite imodoka muri Kigali nibo bakeya kamera cyangwa bikunda ntago abadafite imodoka nitwe beje uretse ko kandi abadafite imodoka bafite n'umujinya donc biroroshye kumumanipira ukamwereka ko badafite imodoka byabitewe n'abasongi n'abazifite urumva rero umuntu wubaka ideology nyunda kubwira ngo abantu babwanga akazi kanje no gucura no kubiba ingenga bitekerezo ariko nziza munyumve neza buri kintu kigira ideology yacyo buri iterambere rigira ideology ya development ariko ndi umuntu sensible umuntu atangiye kuba ideology mbibona kare iyo babana Imana padi batangiye iyo batangiye bitambibona arabandi bavuga ngo nukwanga ntago ari ukwanga leta iriho bari gutegura icyo muri kitabo nise genocide ya 4 fourth wave of Tutsi genocide niyo bari gutegura
ni ibintu nzaprova mu gitabo. Mubona bivugira kuriya ariko inzego z'umutekano nizidakana ngo zibe maso bari gutegura wave ya 4 kandi uburyo bashaka kuzayikora hatazajya umuntu mbwira ngo ko tubwabone never again ni ikintu kiza, ni slogan nziza, ariko babashije kumanipira kuko barashaka kugira ngo tugarura amoko ayongera abe active. Ndagaruka hano nangeze imugunga amoko yongere amere nkuko yari ari 94 harasubira n'umuntu urabyibuka umwe muri bo yaratangiye baherutse kumujyana mu tabera arabangerega umuntu wese bwoko bwe mu Rwanda wabuzi. Donc arashaka kugira ngo ase nugarukine wangu buri wese nabumenye nyuma ya nabumenye arashaka kuzana ni Rashid. Erega bari abantu swate bamujya mu matwi agashiduka ari muri agenda kuko biriya bikorwa by'abari abantu bose biri synchronize. Rashid ziriya channel zikunda gukora inkuru ngo igisirikare cyarasha umuturage bagakuri inkuru muri context yayo. Hari n'undi wisangamo nanjye ngiye kwisangamo ukisangamo utazi ko wagezemo. Donc uri gukorera agenda y'abantu utazi nibyo bateguye bakajya bakwakiserera nguri mu murongo komerezamo kumbi bo bari kubikoresha muri big plan. Donc ndavuga ngo gahunda zabo zisynchronize. Nushaka ufate no Ingabire Victoire soit ashobora kuba ari connected nabo cyangwa atari connected nabo, ariko ngiye yo nanarije gahunda yabo mbona iri connected, iri synchronize. Padiri Freeman Ingabire ngo gahunda yabo iri synchronize, soit harushaka kuba tabizi ngiye ntawe nakiruzinze hano inzego z'umutekano nizo zishobora kubiprovinga, ariko ngiyewe ndareritinga niyo nabone inzego z'umutekano ko mbabwira mbivugire hano twabantu baturuka ibyumba tuvugira aho ngaho ibintu ndababwira ni muba naive muzabitafatisha amaboko abiri. Barashaka guprovoka genocide ariko iciye mu nzira ya désobéissance civile. Ubuse nagenda nkotinga buri wese byagiye avuga umuntu ko ndabumva bose ndabumva kagira ngo ni misandimo umukumva aravuze ngo ubwo arashaka ishyaka ry'abazaryandika ngo abaturage ngo nabashimye arabashimira iki ngo murare ngo mungurarira se ngurarira ndi gwari ukwitayeho mwirwane umuntu ukangurira abanyarwanda ijambo bita kwirwana. Hari diri bari kwikaraga impande y'ijambo bita bazunguzaye mukanya bakavuga ko baturuka muri ubu bwoko. Pierre Demi yajya muri gereza ati hari n'abafunzwe barabarescape, wasanga abafunzwe barabarescape bari n'abazunguzaye. Donc ikintu cyo gushaka kumanipulane muri kitabo nanditse ndavuga ngo le premier oppresseur c'est un menteur, c'est lui qui te fait avaler ses salades, qui te monte la tête et te fait croire des mensonges et des imbécilités en te transformant à un esclave de ces idéaux stupides. Mu Kinyarwanda nari mvuze iyo ni kote yanjye nge nkunda gukora amakote yanjye y'umwimerere yanjye. Nzaba ntakiri mukuru ubutaka bw'isi bazavuga ngo umutabazi w'umunyarwanda yavuze gutya. Donc hari umuntu uzana ideo yo kuvuga ngo FPR ni nyagitugu ngo nani ubwituma abantu bavuga urabona ndi kuvuga nizongeye kubakurusa ngo mvuga ibi oya ndabivuze ko aribyo ntekereza ntabwo birasohoka nimba ni itegeko nshinga ndifite hano ni ukuvuga ngo oya tuvuge niba byasohotse ko abazabyumva bazabyumva ariko byasohotse igihe cyose itegeko nshinga niyemera kuvuga ndavuga ariko ndabizi ko ari imbago ntinjiramo ngo ntangire mpakane genocide ntangire nyirevisione donc négationnisme na revisionisme hari ibintu utiha permission yo gukora. So noneho havuga ngo ngewe ni tumunyagitugu wa mbere oppresseur wa mbere ni umuntu mbeshya ese apotre agatuma nizerera mu bintu by'ibinyoma yafashe akagenda abidodekanya kugira ngo bibyare narrative ashaka. 9 inteko ishinga amategeko yari yowe na PER PSD na PDI numva deja ari amashyaka muri opposition. Yes. Opposition ou bien isiranganya ry'ubutegetsi byarusha ariko muri opposition ntabwo aribo bari ku FPR niyo rifite ubutegetsi. C'est pas opposition dans ce sens. Bon, komeza ariko nari numvisha ko c'est pas opposition comme terre. Namashyaka ahubwo yandi badahuje opinion politique. Okay, oui. Hakazamo guverinoma yari yoboye na MDR. Ni wari PM Minisitiri w'Intebe. Yes. Yabaye MDR kugeza muri 2000 ngirango. Ibyaha kuki byitwa FPR itandukanite na leta
kuko kuvuga ngo nibya FPR siyo yohereje ingabo muri Kongo. Ngiye kintu banje kwiseguraho navuze ngo nubwo byoherejwe n'u Rwanda nugiye kwa kiyuzinga ntago yakiyuzinga u Rwanda warabibonye yakiyuzinga FPR sometime kanakiyuzinga Kagame kuko niba guverinoma nitora budget nitora niyo hariho icyo ndi kugerageza kuvuga cyo minisitiri w'ingabo ngira ngo ari naho kubera yuko FPR imeze nk'ari moteri y'igihugu icyakozwe kiza bakitirira igihugu icyakozwe kibi cyangwa se icyo bita kibi ko cyakozwe bagahita bashaka kugihuza na FPR na Kagame direct bakavanamo ikindi kintu donc ariko ubundi hari aho bisoundinga kimwe ku buryo utanabirwanya ku rundi ruhande kuko ndi kurebamo urumva hari amakosa ashobora kuba y'igihugu n'abaturage bacyo hakaba n'amakosa y'ishyaka reka nkwereke kuko icyo nshaka kuvuga icyo nshaka kuvuga icyo ngira ngo dusobanurire niba u Rwanda rwarateye ko urajya mbi gusobanurira neza uko mbyumva ngewe bihangane kubwira uko mbyumva nimba u Rwanda rwarateye Kongo nge navuga yuko FPR yateye Kongo uzi impamvu mbyita gutya nyumva neza ntabwo abo ba PPR na MDR uvuga aribo bafashe decision yo kuvuga ngo tugiye gutsinsura bari abantu bakoze genocide kuko ari guhagarika genocide byakozwe na FPR ntabwo yari iteranye nizo za PPR zose so nuvuga ngo rero kuko aribo babitangije donc nimba ari ngo kurya inuzu ukamaririza uri inka bikarya n'umuriza akawurangiza so nuvuga ngo aribo batangijwe urugamba rwo guhagarika genocide nuko no muri ntuza za FPR bashyizemo guhagarika genocide sinzirimo mu yandi mashyaka birimo zari ingingo 8 bashyiraho ya 9 yo guhagarika genocide no kuyikumira n'ibindi byose ni nayo reka mvuga ngo kuko ari moteri y'igihugu cyangwa se ubwonko bw'igihugu erega buri yari ukuntu umuntu avuga ngo afite majorité de vote kuva afite majorité de vote niba ari nibitorwa byaturutse kuri we niyo mpamvu byapashije bo niyo mpamvu navuga ngo d'une façon pas officielle mais officieuse initiative yo kujya Kongo ndayibara kuri FPR noneho cya kabiri nk'umuntu wari Kongo ntacyo nshinje FPR yakoze ikosa ahubwo nindi victoire n'ubundi butwari tugomba kuyibaraho uko bimeze nk'aho bashaka kubara ubutwari bwa FPR nko kurangiza kuguhagarika genocide ibyo muri Kongo byo ni no mentionne pas ko ibyo byari butwari kuko il y a des mapping report tukabona abantu babifiteho bias ariko nye nkaza navuga nk'umuntu wari uriyo umufrendi wanjye akaba yari mugunga nta kintu na kimwe washinje FPR cyangwa se ingabo z'u Rwanda reka tweshe iryo jambo ingabo z'u Rwanda ariko reka mvuge ko ide nemeza ko iraturutse kuri FPR kandi nemeza ko yari ikwiriye ari ide batorera nka kuno referendum ingingo ya 101 bayitoreye nukuri iki gitero iyo ngingo yo kujya muri Kongo gucyura impunzi no guhagarika genocide yabona akomeje kwibaza kubera iki babyise gucyura impunzi gusa kandi bari bagiye no guhagarika genocide ariko byari kugora kubiprova kuri UN yuko genocide iri kubayo ariko habonetse amabaruwa menshi bandikiye bavuga ati mugerageze mutandukanye impunzi zisanzwe ziri innocent n'abagenocideri n'abasirikare bamwe bajye kwabashye bagira impamvu bagira inkambi zabo zihariye noneho n'abasirikare n'abagenocideri cyangwa se interamwe bagira inkambi yabo yihariye icya kabiri ntibyemeye n'amategeko mpuzamahanga ko impunzi zegera umupaka ikibumba nakwe ko twajyaga kuzererera ku mupaka tuvuye mu nkambi turi abana b'imyaka 8 urumva yuko n'umugabo ukuze w'imugunga yari kuzererera ku mupaka w'u Rwanda ntago ibyo byemewe ikindi abantu bahunze mu barekana n'intwaro zabo bazijyana mu mahema nabonye hari ONG nka za Oxfam za Care za Medicine izo ONG batangiye kuzishinja ko ziri gufeedinga abagenocideri zimwe zivanamo eshanu ziri majeri zavuyemo Oxfam yavuyemo hari zahise zirotira cyane cyane ko inkambi ya Mugunga ko ni ikintu utari guhakana ko bari gufeedinga abagenocideri kabombo ikindi abo bantu bari gutegura genocide niwambwira yuko abazungura n'incakura nubwo bari kugaburira abantu ariko bari no guhengereza bari babizi ko nese ubwo Charles yamenyaga ko bari gutoza nubwo atajya kwitoza atabizi ko cyangwa se Oxfam cyangwa se abo bazungu batazi ko ikindi ari n'ukuntu bafataga imibare kuko ari nabo bayoboye inkambi bakongera imibare nimba arimo abantu 100 bakavuga ko ari 200 Oxfam HCR kaza gufeedinga abantu 200 ari ijana bya biryo bazanye bakabijyana mu maturage kubigurisha
kugira ngo bizagura intwaro. Uri kumva iki kintu? Mu gihe abandi bagurisha inka zabo kugira ngo babohore u Rwanda, bo bashaka kugurisha imfashanyo za HCR kugira ngo bazaze ko kucyo bitaga nabo kubohora. Kuko ahangaye ndi kuvuga muga icyo bo bitaga mu mitwe yabo, ariko ntago ari cyo bari baje gukora, bari baje gukora genocide ya kabiri. Nibi na prove avec ama documentaire. Hari igihe umuntu avuga ikintu kundi atari cyo ashaka kumva, agashaka gutukana. Seriousement nta ndwara ngo wayitumye umuntu ntutse mbabara mu rubavu. Iyo mpamya neza ko icyo ndi kuvuga ari kijana kwijana, kuko ikibumba nari ndiyo, ntabwo ndivuga ibintu ntari mpari. Umugunga mugenzi wanjye yarariyo, ntago ari ibintu ayabwiwe. Hari video nshobora kuyikwereka kuri YouTube ifite nk'iminota 3, umuzungu yarimo abaza umuntu wayoboye igisirikare imugunga, izina rye sinarimenye ko ntiyari presence, ariko yavugaga nk'umuntu hagarariye arme iri mugunga. Baramubaza ngo ariko ngo amakuru avuga yuko muri mu mwitozo. Hari ukuntu nagiye ngira access ku bintu bimwe na bimwe bituma menya communication militaire. Umusirikare yari kuvuga nshobora kumva ibirenze ibyo wowe wumvisha. Buriya ashobora kuvuga ahantu hahita mvuga nti harakurikira hibi, kandi wowe ukavuga ko ntabyo wumvise. Yaravuze bamaje ngo muri kwitoza aravuga ngo twe twaje nk'impunzi, kandi nta mpunzi mu mategeko mpuzamahanga ntiyemera impunzi kuba zagira intwaro. Ati twinjiye intwaro twazitanze, ntabwo yigeze agaragaza aho yazihaye. Donc on a confisqué nos armes, ariko ntagaragaza celui qui a confisqué ça. 2 Charles barambwira ati mu mahema zari zirimo, ntago ari ibintu mbarirano zari zirimo. Ndanamubaza wabonyemo imizinga n'ibindi byose ko bari banahunganya indege 3. Donc ibyo bidahishika bashatse aho babisha Charles ntabyabonye. Ariko za zindi za mitrailleuse za machine gun ati narazibonaga mu mahema, ntago ari ibintu byimbarirano. So aho ngaho rero kandi wa confisque imbunda yanatwara imyenda, bambaraga full combat gwera kwa mbere kugera cyoze ngo baza kugera nyuma barabibabuza. Ariko babibuje kugira ngo bayobyura ari dukomeze kugaragara nk'abasivile kwera mwambara full combat bigaragara nkaho muri ari gisirikare. Bana bagenda na za bayonet kwitako, ubwo imyitozo irarimbanyije. Kandi ibaza bari gutoza umuntu wicishije ubuhira kamara miliyoni, bari kumutoza noneho ya myitozo yo kugoronzora ijosi ya komando. Tubundi ufata bayonet gutya ati hano batanu ati n'amasegonda nga. Urumva iki kintu bari gukreya hariya. UN u Rwanda rukayandikira buri munsi ikaryuma Butrosigari yavuze ngo ntago babiha agaciro kimwe. Iyo bahara umuzungu wari kubivuga bari kubiha agaciro. Amerika ivuze ngo ariko yidiri kwitoza misozi ya Terabora, Conseil de sécurité banagenda itarabasinyira. Kadhafi yigeze gufasha, byigeze kuvuga yuko CIA yemeza yuko yafashije abateroriste baturikije urubyiniro, bohereje indege za gisirikare kurasa base militaire zose runaka zo muri Libya. Ntago Conseil de sécurité bagiye kwibaza barashana rugo ngo twebwe twaciye muri protocole, inkotanyi zo zaciye muri protocole internationale zo kugira ngo usoringa mu gihugu zijye gutera mu kindi gihugu. Kongo ntacyo zasabye, ntacyo zasabye zitera Kongo, ariko zakurikije protocole runaka bagarutse. Na hano umuntu ndi kukubwira uri kuvuga operation Kitona. Oya ndavuga gutera bisanzwe, gufaya kugabira impunzi kuvanaho mu buto. Oya uri kuvuga aho ngaho njye nyita wave ya gatatu, genocide wave 3, nyirwa wave 2 yimugunga. Uri kuvuga nyine bajya kuko wave ya gatatu nigiye bagiye bakagera Kinshasa, kuko babonye ko gusenya inkambi ya Mugunga nubundi abari bari muri iyo nkambi already baje. Ariko reka manze nayiza kanandi kuvuga uyu mugabo hakanayo abwira uwo muzungu aramubwira ngo nta ntwaro twazanye, tubayeho nk'abasivile. Kandi ikosa ari gukora uwafasha amashusho yagaragaje barriere imbere yo kwinjira muri Mugunga iriho kakanuza ka security ka gisirikare, kamema gisirikare igaragaza ikamyo zimeze nk'iri za RDF za gisirikare. None nibaza aragaragaza equipement militaire avuga ngo babayeho nk'abasivile. De façon c'était mensonge. Iki nta basivile bakora operation zo gufata abo bita batasi mu nkambi y'Ikibumba twarindwaga nabo bita bakontenja, bitse abashaba abasivile wa hari igihe umuntu yasindaga akabatera ingoma akabaka imbunda, ejo bakazaza kwishaka mu nkambi.
abakontenja barebe tangaza nyine ikibumba twari dufite abantu baturinda n'ingabo za Kongo sinzi cyase zari wenda za organisation internationale ntabwo bari abakasque bre bitwaga les contingents cyo kuzi cyo bari bazi no kudusambagiriza abakobwa ariko abakontenja bari abasivile wangu barutwaga na code defense ariko nibo baturindaga donc mu nkambi ya Kibumba nta mbenda zabagamo none aho handiho bazi kwirinda bazi gukora umutekano no gufata batasi bazi gukora tu ntago ari kontenja babikora muri Kibumba sinigeze mbona bafasha witwa ngo ikizo n'ibintu nk'ibyo cyangwa mutasi donc spy uyu mugabo aravuga ngo nanjye inkuru zangezeho ngo uko bose bavuga ko mwakiriye intwaro umwitegura kujya gutera u Rwanda aravuga ngo nanjye ayo makuru yangezeho ngo yari kuvuga mu Gifaransa ngo numvishe rimeri zivuga ngo twakiriye indege 9 z'intwaro ngo abantu bazi by'igisirikare ngo izo ni toni zigera mu 100 z'imbunda ngo ndamutse mfite toni 100 z'imbunda ngo ntago naba nicaye hano ngo naba ndi quelque part mu Rwanda uzi icyo ari gukora icyo gihe kubazi communication militaire kudeshifra yarabizi ko message ari kuyiha umutasi uri mu batasi ba mbere muri Afrika cyangwa se wa mbere muri Afrika witwa Kagame yarabizi neza ko ari kubwira bizi ko izo ntwaro yazakiriye kuko mfite na proof ko yazakiriye ibintu byose uyu munsi bisigaye biritambarare kuri za YouTube n'ibindi no matemoignage y'abantu no mu bitabo bitandukanye kuko hari witwa Colonel Guillaume Anser yatanze témoignage agaragaza ko icyo gihe yari capitaine bakoze confiscation y'intwaro mbere yuko exfari yinjira muri Kongo ariko ngo nyuma yaho bari muri zone turquoise baza kuboherereza convoy z'intwaro zikubye gatanu zo babatse ari nta magambo ntago nayamuvugiye uyu munsi Colonel Guillaume Anser uje kuri YouTube wandikemo ngo Colonel Guillaume Anser ubyandikemo mu Gifaransa cyangwa se uzi Gifaransa uraza kurya témoignage y'iminota nka 30 rwose so urumva icyo ndi kugereza kugaragaza hano uyu mugabo we yari gutanga icyo twita déclaration de guerre yaratangaje ko agiye gukora intambara n'u Rwanda ariko nge sinyita déclaration de guerre nyita déclaration de génocide urukumva suite ya raisonnement yanjye yatoje intera hamwe imyitozo ya komando yafashe n'abandi basore batigeze bakora genocide itsinda barimo n'ubwoko bumwe gusa arabatoza itsinda n'ubwoko bumwe gusa n'ubwo byari wasi binaruta byari byabaye imbere icya kabiri 9 abaturutse Nyakivara bose niyo nka n'abana babo na ba nyirakuru babazanye abaturutse i Burundi babazanye ngo magambo make abatutsi bose bahungutse hari n'abantu batazi ko hari propaganda yo gutangira kuri genocide abatutsi bari mu Rwanda bakomereza ko bari muri Kongo bajyana no Burundi ngo ntawe bagomba gusiga ubundi gahunda yari hari ni kwerimina rase tutsi yose mu karere k'ibiyaga bigari ibyo ni ibintu bifite proof so none rero ariko bagomba guhera mu Rwanda kwa kuko wenda bavuga ko ari nkayo baza hari aje sepa kwa noneho aba bantu noneho bari kubabonera hamwe ubundi bari kuzasabwa kujya i Burundi bikabagora kujya Kongo bikabagora uko kwari n'ikintu bita communauté hutu muri Musirahari muri Kongo perezida w'u Burundi ajyaho bamwohereje ibaruwa communauté hutu rwose hano muri Kongo turagufelicita donc ntago bayoreje Kagame atsinda amatora donc hari kitwa communauté hutu ariko uzi ibintu abantu bafite mu mitwe yabo byitwa moko donc hari kitwa communauté hutu kiri kohereza perezida wa hutu bose batsinze amatora mu karere bari basigaje kohereza uhari kwa basebo na sinzi bwoko abarirwa ndabagikojya vuga ngo mu Rwanda nawe uritsinze bagushima ubu nanjye nsinze ahubwo sinzi ko kimutaranyerereza communauté sikubona ikibazo dufite FPR ku Rwanda kuvuga ngo tuvane amoko ndi umunyarwanda wabonye ukuntu barwanya ndi umunyarwanda nka barwanya icyaha umunyarwanda twaye iki ariko bo bazi ko ibanga ryo kugira ngo bakore wave ya kane ya genocide ariyo babona yabaha access kuri pouvoir nuko bagarura amoko akongera akaba mu bantu abantu bagongera bakayashingiraho urito Pastor Shadrack asigaye gukora ama message mu Gifaransa ngo ari guhamagara UN ngo nimutihuta ngo hagiye kuba ngo drama ya kabiri donc iriya ntuze nyigusobanuriye neza uburyo donc complot yabo iteguye bo kwandira mwe bavuga ko ari smart mu gutegura genocide
ariko u Rwanda ni rube maso rureke kuba naive mu bintu ngo abantu bari kuri za cano ngo banayimana padiri they are preparing genocide. Nje ntago ndi kubivuga hano kuba ndakariye, they are preparing genocide. Ni ibintu nabo prove mu buryo bwa deba butari ibintu byo vuga ngo bayasintinya witinya. Niyo wenda twabanga deba tuyikore Washington muhereke proof zigaragaza ibyo muri gutegura. Barashaka guprovoka ngo bongere bumvishe ko ari mo majority mu Rwanda ya 85 bongere bayimonte la tête ihaguruke ikora icyo bita désobéissance civile nko muri Egypte, irwanya ingabo irwane n'ubutegetsi. Donc abaturage babazindukire mu muhanda ari nka miliyoni 5, bamwe bafite amadeo bandi bafite ibipine nk'ibyo nigeze kubona hari imbere ya presidence mvuye ku ishuri. Imagine ntago nyimva bacanye ibipine bimeze nabi. So noneho muri ka kavuyo ki désobéissance civile hari ingabo batoje na babandi bakoze ko yakose ya komando kubera ko ntago FPR yabazanye bose bahite nabo profitera mu nduru. Gisimbiti bigarasha n'iki buri umuntu ubaha abantu nibashaka bajya bambwa mbavuge mu bakizo banyakubaho, ariko mbita barusarura mu nduru bashaka bita profitera muri désobéissance civile. Niyo mpamvu no mu madiskuru yabo uzajya yumva n'ijambo rivuga ngo muhagurukane ko gatsiko ngo mukagurukane. Donc bari gukora propaganda mu gitondo video nye za buri munsi kuri channel quand même twumva ngo ari abakazi keshi nta ubura akazi. Izi video nye za buri munsi, so they are after something. Bo wakumva iyo discours yo muri France ukumva arimo gushaka kugira ngo ashyushye UN ayibwira ati ibintu biri chaotique mu Rwanda. Kumva mu Rwanda iyo kawo bavuga chaotique biri he, ariko we bagata amansi unamo n'ijambo rivuga ngo nimuzane Arusha de. Bo barashaka kugira ngo icyakorewe FPR ijya kuza CND nabo bagikorerwe. Urumva bafite udutrike twish ariko twose tugamije pouvoir. Turi ambale muri ambarage y'ibinyoma kuri ngere genda umvira bati kandi ugasanga ari gemura n'umuntu cyane cyane abakiri bato kumva yashatse kubyemera ati birabira bavuga ntiwari uzi ko rubwo waguye ku makuru nicara hano nkwereke birabira n'ibinyoma ahera mu gitondo urumva gusobanura mu myaka 25 ubamu professeur mu bukene ifite reka nsobanura kakana ndi kuvuga aho kurya mugabo uriya mugabo yarabizi ko Kagame azika afite izo ntwaro toni jana z'intwaro. None nakubajije ngo iyo twita US Navy SEAL abakomando ba Amerika baramutse iyo baramutse kabamenye ko Al-Qaeda na Osama bin Laden bakamenya aho bari, one bakamenya ko bakiriye Kargezo ya Misiri cyangwa se bakiriye toni jana z'intwaro bari gukora iki? Nimba baragiye kuba interceptor babyita guerre de prévention, bari gucura utuntu tw'utudinamite bafatisha n'amatelefone. None bakiriye toni jana z'intwaro bakora iki? Ngo biri mu nyungu cyase ni right za buri gihugu, kandi u Rwanda rwari rwabanje kwa vertisa UN babwiye ati bari kwitoza ntibagire icyo bavuga bagasubirisha amagambo wo gukora ibikorwa. Bari kwitoza yemwe barashaka kugaruka bamareho kurangiza genocide bakoraga, UN ikabigira politize. Noneho uyu mugabo yarimo atanga message ivuga ngo intwaro naranje kuzishyikirura nabizi kandi sindi bugume hano i Kigali byanga bikunda ndaza aho ngaho mu Rwanda. Ni nkayo message ari gutanga iyo témoignage ya Colonel Anser Guillaume ikanyereka ko nimba umuntu hakanye ko afite intwaro akavuga ko ari mutazifite yabari i Kigali. None nge nkabona témoignage kazifite pour dire que yarimo atanga message kazi aje hari kuna abasirikare bakominika. Bo none rero nkavuga ngo tutagiye mu bintu byinshi impamvu umuntu waba yarapfuye mu nkambi yaba ya Kirumba yaba ni ya Mugunga n'izindi nge research nayikoreye kuri Kirumba na Mugunga twamwita victime collateral cyangwa se collateral damage. Iyo ugiye muri dictionnaire bisobanura gute? Si mvuze yuko nta gahinda abo bantu babashwa kugira, ni nkuko nanjye wapfushije musaza wa mama kubera korera nanjye mfite agahinda ke, ariko ntagura bihuza na FPR. Ejo utazarwara na malaria ukashaka ako gahinda kawe kugashyira kuri FPR. Tujye tuba abantu bari macuwa, societe iri mire ko nabonye abantu twese dushaka kuvuga. Nimba dushaka kuvuga ni tuvuge nk'abantu bari macuwa bari civilize, utavugana ideology usanganwa n'umujinya ufite hariya. Ikintu kigaragara navuze ngo nakikubaza ariko ndabizi wagisubiza bikugoye. Nakubaza ngo utekereza ko iyo exfar n'intera hamwe
n'impuzamugambi n'abandi bose nabo bari batoje batakoze jenoside ariko bajyanye nabo none bakabinjizamo kwanga umututsi kubera ko n'ubavuga ati ntubona ko ari gutuma yikorera itumariye hano iyo baza bakarusha imbaraga FPR bakayirusha kwa kundi urusha umuntu kabiswa mu kubita umurusha reka nkubaze bari gukora iki ibyo ntabwo bigombera yuko uba uri expert kuko numvishe ngo UN secretary ngo bafite uwo bita special advisor ushinzwe kudetecta genocide ku isi yose donc special advisor ushinzwe kumenya ahantu hashobora kuba ari gututumba genocide donc uri specialize gusa kuri genocide ubu birantsaba kuba ndi special advisor wa UN secretary kugira ngo mbone yuko bari kuhagera abaturutse Burundi abaturutse Kongo abaturutse Tanzania abaturutse Uganda ntago binsaba kugira ngo mbe mfite IQ 140 kugira ngo mbone yuko bari kubera imina complètement et totalement iyo barusha imbaraga FPR donc iyo baza bikabahira ku ntwaro ku bushobozi kwa kundurusha umuntu kabiswa wenda murushije FPR ikindi kintu kigaragaza ko itari victim about itari guilty ndayi gusobanura neza batera ikintu bakoze nubwo nari umusirikare bakoze icyo bita nk'iyo bigeze gukorera ingabo z'u Rwanda rimwe bagakora izerekeza kuri Fleuve ariko bikarangira bigenze neza ubwo ndi kuba kuri kitonana n'ibiyikurikira ariko reka nigarukira nuvuga ngo u Rwanda rwarwango ko tubizi neza ko nubwo harimo abagenocide n'abasirikare ko harimo n'abasivile barengana turabigenza gute cyane cyane Mugunga ko baje Kibumba kubera ibihuha bari baradushyize mu matwi ariko ubwo nyina nari havuye ndi Kabare bahita abikibumba nkaho batashye mu Rwanda birukanka berekera Mugunga donc inkambi Mugunga baraksi Mugunga none n'abandi bari mu nkambi ya gisivile baraje abariyo biyuzuzaho so urumva noneho FPR nakomeje gukora ijambo FPR kugira ngo ntabivanga IPR n'imiki byose ariko nasobanura impamvu ndi kubikoresha gutyo kandi si mu kibi ni mu cyiza ntago ndi kwashinja ikibi ngo wenda kugira ngo kize kubafata ahubwo nuko ngira mvuge ngo donc ideology yo kujya Kongo nibo bari bayihagarariye nibo bari generateur w'iyo idekwa kandi ni byiza ni ide nziza n'abayisuteniye nk'abo bavugaga bari mu yandi mashyaka barayisuteniye kandi nanjye nari kwistona donc kugira ngo nimba bashaka hari nushaka kubashinja namutabaza mushyiremo kuko nanjye nasuteniye nkuko uyu munsi usuteniye abakoze genocide bastutse ni bagufata hote ndabashyigikiye bakoze ibintu by'abagabo si bagufata se none rero ngewe FPR kujya Kongo nanjye ndabisuteniye ndabishyigikiye ubwo uzajya yacyuzinga nanjye azaba yumva ko rwose ntago ndi kure yaho ngaho kandi nge nari ndi mu nkambi s'il vous plaît iki ni cy'abanyarwanda dukeneye kutaza n'utuntu twa bias zawe urumva ngo narwaye korera ngo uri yango yaragiye ugahita uduhuza n'ibintu affaires z'igihugu urugutyo so noneho bagize gute baragiye baravuga bati bari kumwe n'impunzi bazikizemo ubumara bazikizemo uburozi bwa ideology babemeje yuko turi babi so tugiye gukora iki rero bakora iyo umuntu akoze ni nkuko twanavuga abantu bamwe bajya banavuga ko yakozwe baza gufata igihugu bakorera iberekeza Kongo donc nta handi hantu uri bucekeretse kujya Kongo nimba byarakoze cyangwa bitarakoze byo nta preve yabyo mfite ariko iby'Umugunga byo mfite proof nukuba uretse ko ni technique nziza udakoze ukabanserikira neza ukagira ibyago ni nkuko ipusi wayifungirana mu nzu hari igihe yakurangiza kandi wari uyirusha imbaraga bure ipusi ushatse kwikubita ufungura umuryango donc gufungura umuryango ujya Kongo ni ikintu cyiza nimba byaranakozwe nubwo ntabihamye kuko abantu bavuga ngo bakoze bashaka gushyiraho izindi teori zizanamo na Bill Clinton inyuma y'iyo ariko nigarukire mvuge ngo hari Mugunga bakoze iyo baba bashaka gukora genocide bari gukora cyangwa bari gukora ariko iberekeza ahandi hantu ni ukuvuga ngo bakoze ibaturuka inyuma barangije baturuka inyuma barakubita barangije muri iyo ntambara banazana imizindaro icyo kintu ntabwo bajya bakivuga sindumva umuntu urwanya leta ukivuga bazana imizindaro nubwo ngo bakoze intambara irimo n'itangazamakuru urumva ukuntu banavunitse ahubwo bazana imizindaro bati mutahe mu Rwanda namara mutahe mu Rwanda ariko urumva ibintu biri no mu kavuyo karimo n'isasu nako nanone biragoye so bazana imizindaro bati baturage mutahe mwitandukanye n'abantu mutahe bakora babaca inyuma barongera bafunga n'izi impande kugira ngo atagira ujya hano unajya hano
barangije gufunga gutya bafunga naho inyuma bashaka gukubita berekeza mu Rwanda. Umva ubwenge burimo. Genda narize yanjye ntabwo nize igisirikare abantu bamanyumve neza, ariko ngewe nize construction, donc ibintu by'amatekinike n'amageometry ubu byumva cyane. Ni kuvuga ngo baravugaga bati abakoze genocide n'abasirikare bo barabizi ko batajya mu Rwanda, bo bari gushake guhagarara na bya bikoresho bakiriye dusekurane. So mu gihe bari gusekura bano baturage baraza kubona niba giye ibumoso ntibikunda, niba giye iburyo ntibikunda, barahita baza mu Rwanda. Donc nubwo buryo bakozemo icyura abanyarwanda. So ngo bakoze ituma umunyarwanda kuko umusivile yumvisha amasasa ariruka baratashye. Donc umusivile yumvisha amasasa, donc reaction y'umusivile yumvisha amasasa ariruka. Nuvuga ngo n'abanyarwanda rero iyo baza gufungura hano n'urugero imugunga no hirya no gukomeza, nuvuga ngo bari kuza wenda bagakubitira kuri ruhande no kururu abantu babashyizemo icyo bagitaha mu Rwanda, hari imashini Gisenyi. Iki ibintu batubwiraga naga ari ibintu numvanye abandi, noneho bakubita bagahita biruka bijyamfonza muri Kongo, ari nabyo bamwe bakoze. Ariko grande party yaje mu Rwanda. So byanga bikunda rero iyo umuntu avansa teori ya double genocide yibaze umuntu agiye mu nkambi irimo 700,000 wenda acyuyemo 1,500,000 izindi zinjiye muri Kongo hirya. Mu byukuri uyu muntu ari umuntu ufite donc conscience ya genocide. Muri 1,1 donc mwe mwaduhaye urugero, donc abondi kuvuga ni bondi kubwira bajya bavansa iyo teori. Mwe mwaduhaye urugero mukoze genocide abatutsi mu Rwanda ari 200,000 hasigara 100,000 nabyo byakirijwe na zone turquoise. Donc magambo makeya muri exterminer tout le monde. Byanga bikunze rero uyu muntu ugiye kurwana ashyiraho n'imizindaro agakora iyo kugira ngo baze mu Rwanda kugira ngo bakomeze hirya. Iyo weho kuba utarabyishimiye ndabyumva bakwatse ubutegetsi, ariko kuba utishimiye ko bakwatse ubutegetsi wibinzanamo ngo ngewe unyemeze yuko aba bantu ari babi, kuko nibwo buyobozi bwiza u Rwanda rwigeze bugira. So mu byukuri rero nicyo nashaka kuvuga, nicyo kintu kizajya kube mu gitabo. Iki gitabo nzabanza ninkirangiza mvugane n'inzego barebe nimba nta jambo ryari muri bangamye, niba arimo n'icyo niryo navuze mu kiganiro nabonye batanga amahirwe yo kurisabira imbabazi no kuganirizwa, nge singoranye no kurisabira imbabazi ndyamye hasi n'amaguru areba hejuru. So mu magambo makeya nta intention yanjye ni kuvuga ngo cyane cyane abakiri bato, cyane cyane babandi batagezeyo, FPR nta kosa na rutoki yakoze muri Kongo, cyane cyane ibijyanye no gucyura impunzi no guhagarika icyo nise genocide ya kabiri yari gutegurwa itutumba yageze igihe cyayo cyo guturika. Yakoze inshingano leta yose yagakoze, yakoze ibyo Amerika yakoze ijya muri Afghanistan. Sinigeze mbona mapping report y'ibijyanye n'ibyo bakoze bakurikira Al-Qaeda, kandi twabonye ko genocide remereye kurenza terrorisme. Mu kindi gihe wenda rero nshobora kuzagira wenda umwanya wo kuganira muri chapitre za nyuma zivuga ku kintu no kiri gututumba nise the fourth wave ya kane ya genocide yakorewe y'abatutsi, ariko irimo ikinyoma cyinshi kandi gukorerwa kuri YouTube. Ndoni propaganda yifashisha YouTube, ariko abantu bamwe bakabibrandinga nka liberty of speech. Ibyo ni ibintu politiquement no mu bintu bitandukanye bya faire d'état, ni ibintu bikorwa. Ni nkuko Colonel Guillaume Ancel yavuze ngo iyo twajyaga mu gihugu tugiye kukirasa yakoraga ibintu bya kuyobora indege kugira ngo zibombarde, ariko akavuga ngo keshi twagendaga badusinyiye donc conseil de sécurité ziko tugiye muri programme humanitaire. Rero ibintu byo kumbwira ngo kuko byiswe programme humanitaire byiswe kari humanitaire, ngomba kwa research yanjye. So mu byukuri rero abantu babona abantu bari kubyita ngo liberty of speech ngo namashyaka ngo ni ibindi bintu, iri so d'entrée de concocter, nabonye izi Faransa so d'entrée de concocter, barimo bakukinga cyangwa se bateka nimba bayiteka, barimo bateka genocide mu buryo bwo bari kuyitegura, bari kuyikarishya, bari kugira gute, kandi barashaka izaca muri désobéissance civile. Mu magambo make barashaka yuko aba igice 80% nkuko biyumvamo kari majority y'abanyarwanda izahaguruke ikore nk'ibyo muri
Egypt bakoze irwane n'ubutegetsi bahite basawurira mu nduru binjire abakora genocide bahwahwanye noneho nabandi baprofite bafata ubutegetsi nibyanga bafite plan B yo kuvuga ngo icyo gihe UN izababurije kuzi tujye hagati bashyire wa rushade ibyo byose ni ibintu biri kuri za YouTube ni ibintu nagaragariza ngo muri iyi video yaciye kwicano umuntu utabakangaye nge ntabwo nkora ibintu bimeze nk'ibintu bya fanatisme no kumera nk'uri kuvuga utuntu turyoherera abari ku butegetsi nubwo arabo kubahwa kandi ibyo bakora nta na kimwe ndabona cyo kunenga cyangwa se igihari cyo kunenga n'icyo gukosorwa nanjye ndimo cyangwa se n'icyo gukosorwa n'abanyarwanda bose bafatanyije ariko ibyo bintu nabirebye ndebye none nkubiri hari kuva ku gihe cya covid ndabana ibi bintu ntago ari ibintu byo guceceka no kwihangana no kurekera cyangwa se iki gitabo kirakenewe kubera ko sinigeze mbona umuntu twabonye by'abandikwa ku Rwanda na experience yo mu Rwanda ariko biragoye gupfa kubona umuntu ugaragaza ibintu byahariye mu mashyamba ya Kongo kandi yari imyaka 2 y'injyana muntu yapfuyemo abantu benshi bakorera harimo ibintu bya genocide ideology icyenyeza amatwara rityaye ibyo bintu byose no kuba tutarigeze tubidigera ni ikintu cyatumye nandika igitabo kugisohora byo nzagisohora ruko natanze kopi aho kubo bireba bakavuga bati hindura se titre kuko genocide si ikintu wafata nk'akarima kawe ngo uvuge ngo ndakoresha titre nshaka niba shaka ko mpindura kara nzahindura kara niba shaka ko gusa idea ni yanjye ariko nanone ifoke itari buze gusohoka yagera hanze bati kuri page ya 25 haravuga ibintu byatanye abanyarwanda so mu byukuri rero ndumva igitabo cyo ni page 400 ntago wakivuga kakanya konyine kandi ningirirwa ubuntu bizagaragara ko kitabangamye mu bumwe bw'abanyarwanda ndetse no kuba twakumakaza ndi umunyarwanda nko kuba umwe cyase n'igitanya abanyarwanda icyo twita social cohesion cyase social cohesion yes icyo nicyo twita state interest haramutse arona bangamye baranyihanganira turabanganiriza ntagomba kure no kubegera ne byaba ngombwa kubisaba imbabazi nkabisaba ariko nawe ubonye ari cyabangamye muri kweditinga wagikora muko sicyo cyanzanye so mu byukuri rero na dommage collateral navuga definition ko ivuga ko ni igihe umuntu yagiye ariko hakagira abantu bapfa atariyo yari intention no kuvuga ngo iyo Amerika igiye muri Afghanistan hakagira abanyafghanistan bapfa ba civile bitwa dommage collateral ntago bavuga ngo Amerika yakoze genocide mu Afghanistan nkuko icyo gihe batera igisasu hari yaturi munsi ya gendarmerie bari bacyohereje muri gendarmerie bibaye icyaha byaba kubera ko kohereza igisasu muri gendarmerie ari icyaha ariko kuba cyaga kuri twebwe tuba tubaye dommage collateral so nicyo nuko kuri rero reka nshimira Apotre yadusabye umwanya wo kutubwira ku gitabo cye twakoze ibyo twasabwaga abakunzi bacu namwe murafite hari urubuga ama comment niki ariko twemeranwe ku muryango w'intebe mu bwubahane ni igitekerezo utukana ugira gute hari ikiganiro byabaye ngombwa ko dufunga comment kuko nta bwubahane bwarimo niba abantu batukana kugira gute ntabwo igitekerezo ntabwo cyajyana no gutuka abantu bose tujye tubyemeranwa muri inshuti zacu nitwe muko nitwe turabagaragu banyu ndahamye ko nanjye ntawe natutse niba mutabaza ndabwana no nge nataka idea hari icyo twita frapper sur la centre mu gifaransa ni nkuko naza yego uri gutegura genocide ariko nkahita mvuga ngo wibye ibiryaha wateye inda umugore ni wamufasha nge birambyita frapper sur la centre hari ababikora sinabinjirira ariko nge ndavuga ngo idea wazanye iratanya abanyarwanda nge ndataka idea niyo nabanza amabi yawe sinda yavuga ahubwo amabi yo mu buzima hagati yawe n'umugore wawe n'utundi ahubwo ngewe iki gitekerezo wazamuye kiratanya abanyarwanda do nataka igitekerezo reka tumushimire mbibutsa ko ahantu hari amakaro meza ni ku Ikaro Plaza ni Remera ukatiye munsi y'ira station iri imbere ya gare uhitubona inyubako nziza cyane iri imbere yaho na amakaro meza bagira amakaro meza cyane ni wari amakaro yabo nta kwasa yaba mukubaka yaba mukubaka amapisine yaba mukubaka munzi imbere ku nkuta n'ahandi hose hakenera amakaro tubarangira aho ngaho ubu ngubu bafite amakaro meza cyane ya sage afite
ubwiza buri mpuzamahanga. Ni Credo Ceramics ibazanira aya makaro uko bibona muri publicity igiye iri butambukeho mu kanya gatoya. Uyakeneye ni kuri 0788 nanone 25 aho uri hose bakayakugezaho kandi ku giciro cyabo cyo ku ruganda. Ibihe byiza rero cyari kiganiro. Ese buriya sinatanga nimero ko nshaka abantu bazama inyunganizi kuri iki gitabo ndimo nkorera editing kuko ari yo ngamije ko abanyarwanda bashyiramo input zabo. 0788 30 95 13. Iyo ni nimero ya personnel ya Apotre Mutabazi. Babyize inyandikiye kuri WhatsApp cyangwa se ukanyohereza message kubera ko telefone nafite muri telefone muri contact hari igihe ntazitaba, ariko nukubera kugira inshingano nyinshi, nkunda abantu nubaha abantu kandi nifuza ibyagirira neza igihugu ndetse n'ibyatuma twese hamwe nta n'umusigaye dutera imbere cyangwa se bitugiriraho inyungu. Ndumva abantu banaza gusubiza inyuma nta kibazo. Uvuga ngo shaka no ko ntabwo uri kwiyamamaza mu bajyanama b'akarere ko nawe njye nkubonamo akayihayo urakabona neza uretse ko niyo najya muri politike sinaba meya, ntago nabishobora, nta mpano yo kujya mu baturage mfite. Mu magambo mba nshaka kujyaho ibitekerezo bicurirwa biyobora igihugu kandi kuba meya siho. Turakoze cyane. Ibihe byiza mwese. Sasa Sage Ceramics, aya makaroni yagezweho ku isoko hagakundirwa gukomera no kurambana umucyo wayo. Ntuzumva ngo yakobotse cyangwa ngo yamenaguritse. Icyo nicyo kinyuranyo, la différence. N'ikimenyimenyi urahabwa garanti kuko yizeweho ubuziranenge. Hari ayo gusasa hasi, ayo komeka ku nkuta, ayo mu gikoni no muri dushe, ayo muri pisine no muri sauna. Icyo asangiye ni uguhinyubaka agaciro kandi ku giciro kitakugoye. Amakaro ya Sage Ceramics tuyagezweho na Credo Ceramics ikorera i Remera. Tambika mu muhanda uri imbere ya gare munsi ya station, imbere gato urabona etage Ikaro Plaza. Ngwino wigurire karite, nunahaha byinshi kandi turagutwaza.